بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين تشمل الله سبحانه وتعالى إيمانا يببه بجوسه ومرزي ببه بجوسه الله ويؤتدها يموك وبزمة أما هرون ميجيشا asakare kunwa imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam we nabiwe nabasababe nabandi bose bazakomeza gukurikira inzira yatuzaniye kuzageza ku munsi wa nyuma dusaba allah subhanahu wa ta'ala yukanatwe yadushira muri abo beza allahumma allimna ma yanfa'una ay allah turagusaba yuko watwigisha ibidufitiye akamaro wanfa'na bima 'allamtana uduheyuko nibyo twamenye ya allah byatugirira akamaro وزدنا علما أي الله تبسويك واتقنجر الرومني وأصلح لنا شأننا كله وتنغني رزبيات بيوسي ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا الله نزاد تيريني نريم نيني يبجابالي بينغا نغوهم جا نغوهم بورا دكم مرجع مجتوى أسماء الله الحسنى أو تجزكو صمر جاميرون غرينوي نغتتو أو تجنتو نغانا كمسوزو ويتي جتوى إن شاء الله تراولي ميسي بيريغوسا كينا وتوكيرانجزي insha Allah ntagihindutse tukaba tugeze kuzina mu mazina ya Allah riryo as-satir as-satiru as-satiru harabayita as-sitir ariko ubundi cyukuri ni as-satiru as-satiru ala wazni fa'ilu tugende kuri wazni mu cyarabu ya fa'ilu nkuko tuvuga hakim turi kumwe nkuko tuvuga hayyun karimun satirun tuvuga satir ntabwo ari sitir nkuko turi bugenda tubisobanura insha Allah mbere na mbere as-satir bisobanuye iki yasturu ala ibadihi kathira bisobanuye ngo imana nihishira abagaragu be cyane imana ishira abagaragu bayo cyane kenshi ndetse kenshi abantu bakora ibitari byiza ariko imana ikabahishi itabahishira wala yafdahuhum fil mashahid Allah ntaba mwaze ngo public bamenye cyangwa se rubanda bababone kadhalika yuhibbu min ibadihi satr ala anfusihim niyo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala kunda mu bagaragu be ko nabo ubwabo bagomba no kurangwa no kwihishi kwihishira wajtinabu ma yushinuhum bakirinda ishobora kubamwaza bishobora kubambika ubusa muri rubanda as-satir bivuze ngo Allah arahishira cyane ahishira kenshi abagaragu be ala wazni al-mubalagha ubundi buke cyangwa se ubundi wazni sanswe ni satir as-satir Allah ni as-satir uhishira ariko yitwa as-satir yani li kathrati satrihi ala ibadi kubera ukuntu ahishira cyane ibiremwa bye kubera ukuntu ahishira cyane abagaragu be kubera ukuntu ahishira cyane abagaragu be al-wurud iri zina ryaje muri Qur'an kangahe lam yarid hadha al-ismu fi al-Qur'an al-Karim iri zina ntabwo ryigize riza na rimwe muri Qur'an وورد في السنة المطهرة إذا زين هو الرجاج مري السنة زين إيمان محمد صلى الله عليه وسلم تقبل يكون رمزين إيمان ناجي مري القرآن نام زين تارا جمر القرآن ويكون كذا مري السنة أي مزين يا جمر السنة تكم قرقوني هم إيمان أقرأ مزين يا الله ترى يمرا ناكوبيشة ترى يمرا ناما نامكا كويرا كم تيمو إسلام تجلس كويرا القرآن كيمرا نسنة نام تيمو سبيجي يوما الشاهد إليزينا تلسانا مي حديث قوله صلى الله عليه وسلم مي حديث إنه إيمان محمد صلى الله عليه وسلم الذي أخرجه أبو داود والنسائي إكبر حديث ياتيرنا أبو داود لتنا الإمام النسائي لا ياتيري أو إنه إيمان يفقتي إن الله عز وجل مكري الله سبحانه وتعالى حيي الله سبحانه وتعالى أجلسوني كاني Allah subhanahu wa ta'ala agira isoni cyane satirun agahishira cyane ndetse agahishira cyane yastahi min 'abdi agira isoni cyane umugaragu we idha rafa'a ilayhi yadayhi yazamu yamaboko ku mana ayisaba afite icyo ayisaba yitakambira ayaruddahuma khaibatayn kuba wayamanura yamaboko udasubijwe imana subhanahu wa ta'ala umugaragu kwiza kumuzamurira amaboko umusaba yumva isoni cyane kukuburi buyamanura ataguhaye igisubizo
iyi hadithi winjiza mu muryango w'ibyiza byo gusaba iduzamuye amaboko mu muryango mugari tuzabyiga ni hehe muna yemere kuzamura ni hatemere kuzamura ni somo rigayi icyo nshakamo ni irizina urabona ko harimo ngo inna allaha hayyun satirun mukuri allah agira isoni cyane ndetse kandi satirun ahishira ibiremwa bye iyo tuvuze ngo allah agira isoni ntago byemeye kuzisanisha n'izacu twebwe abantu isoni za allah nize twavuze yuko sifati zose tubwirwa zivuye kuri allah tuzemera nkuko tuzibwiwe wala yajuzu al-mushabaha cyangwa se at-tashbih wat-tamthil ntago byemeye kuba twasanisha allah kubiremwa iyo bavuze ngo imana igira isoni nizayo zidasa nk'izi biremwa zifite uko ziteye ntago tuzizi turi kumwe abayisilamu enam narindi gukurikira umwe mu bashekh al-muhaddithin abamenyi ba hadith bakomeye cyane witwa al-ethiopi hafizahullah muri allah murinde bamubajije kuri iki kibazo kigendanye na umwe mu banyeshuri be yari ari gusoma iyi hadith aravuga ngo inna allaha hayyun arangije aravuga ngo sitir avuga ko imana yitwa sitir arangije aravuga ati la satir ahubwo tuvuga as-satir ntabwo ari as-sitir turi kumwe arangije al-ithubi hafidhahu allah aravuga ngo asma'ullahi kulluha ala waznin wahid amazina y'imana yose ari kuri wazni imwe hayyun karimun hakimun satirun turi kumwe abayisilamu ari kuri wazni imwe wazni wenda ni mu rurimi rw'icyarabu harabo byagora kubisobanurira wakadhalika ash-sheikh ibn uthaymeen rahimahullah narindi kumukurikira ubwo umwe mu banyeshuri be yari ari gusomera hadithi arangije avuga ngo imana yitwa as-sitir arambwiye ati la ni as-satir as-satir turi kumwe as-satir ntabwo ari as-sitir kugeza ubwo n'umunyeshuri yavuze ati none se ko ibn baz rahimahullah we yavuze ko bihari ko ntacyo bitwaye kwita sitir aravuga ati wa imqalahu niyo yabivuga ntabwo ari hujja kubera ko icyaje kizewe mu bitabo byamenye ba hadithi banasobanukiye ururimi cyane nuko ari asatir nuko ari asatir nkuko byaje no mu bitabo bya gharaib hari bitabo bya abamenyi ba hadithi banditse bita gharaib alhadith amagambo mashya mbese amagambo akomeye mu rurimi rw'icyarabu yagiye aza muri hadith n'iri zina bari kurivuga bashyizeho satir ntibavuze sitir وكذلك الشيخ رحمه الله رسولنا رافقتي كبيرا يكو اي ستير يو تيوره جتوك ايشرا مولي وزن يوره جتوفقا ساتير تريكم اي ساتير يو تيوره جتوفقا ساتير اوهشورا اوهشير بلي مغبجي نونو كبيرا كمان يدو هشير كنشي هشير بلي مغبجي وكنشي نيوم مفتوفقا الساتير نيوم مفتوفقا as-satir tugendeye kuri waznia as-sami' tugendeye kuri waznia al-hakim tugendeye kuri waznia al-hayy ubwo rona hano tukavuga as-satir ntituvuge as-sitir as-satir rero bisobanuye ngo Allah subhanahu wa ta'ala nuhishira cyane ibiremwa bye ni kenshi tumugomera kangahe ibyaha tumukorera ariko ntagire uwo twereka tumusaba yuko yaduhishira Allahumma usturna ya Allah mana tugusaba ko waduhishira wala tufdihna ntudutabaze ya Allah mana turagusaba ko waduhishira iri zina rero umuntu agifashisha ari hehe iri zina umuyisilamu ashobora kuryifashisha igihe asaba imana kumuhishira kubera ikosa yakoze no kutamumwaza ukavuga ati ya allah anta satir fasturni bisitrika ya allah walidhalika aho ngaho uvuze ati imana nyagasani ni wuhishira cyane ndagusaba ko wamishira ukoresheje ipaziya yawe wakadhalika muri hadith intumwa y'imana sallallahu alayhi wasallam iratubwira ati man ibtuliya bishayin min hadhihi alqadura umwe muri mwe cyangwa se uwari wese uzageragezwa na kimwe muri ibi byaha ni imyanda umuntu ashaka kugira icyaha urugero cyamwokamye kikamujyamo burundu kukivaho bikamugora intumwa y'imana iti uzageragezwa akagira umutihani w'icyaha runaka cyamunaniye kukireka fal yastatir bisitirillah ajye yikinga ku pazi ya imana uvuga ngo ajye yihishira akoresheje pazi ya allah ye gukora icyaha ngo agende yitaranga yivuga ahubwo ajye reka kigume hagati ye na allah ahore n'igihe cyose asaba imana yuko yakimuku يكمكوره وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم